Byari mu masaha ya saa 9 z'ijoro ubwo telefone yanjye yasonaga. Yari mama wari umpamagaye, kandi mu byago guhamagaye muri ayo masaha biba ari amakuru mabi. Nkimara kureba kuri telefone yanjye nahise mbyimbwira. Hari tariki 24 Gashyantare 2022. Ntabwo nzabyibagirwa. Ibyumweru bike buri wese yari ahangayitse, gusa nta muntu n'umwe wabashaga kwakira ibyabaye. Ubwo nabonaga telefone ya mama, natekereje ko ibibazo bivutse. Yari arimo kurira ubwo yambwiraga ko ari kumva inzu yiri gutigita kubera ibisasu. Twacanye televiziyo dusangana intambara yatangiye muri Ukraine. Byasaga naho ibihe bihagaze. Numvaga nta byiringiro mfite. Numvaga kimpama. Nagombaga kuba ndi Kiev hamwe na mama. Yagombaga kugira isabukuru mu minsi mike, ndetse twagombaga guhurira kwa mukuru wanjye tugasangira ibya nimugoroba hamwe n'umuryango wanjye wose, hamwe n'inshuti zanjye nkeya. Nagombaga gukatisha itike y'indege ku wa 19 cyangwa se 20. Gusa ariko kubera ko nari mfite ibibazo mu byangombwa byansabye gutegereza mu Bwongereza kugeza tariki 26. Nyuma y'amasaha make mama ampamagaye, natangiye kubona amashusho yavuga ku nshuti zanjye no ku mbuga nkoranyambaga. Mbona indege z'Abarusiya zuzuye mu gihugu cyacu, ibisasu bisenyagura imihanda yacu, ibiraro hamwe n'ibibuga by'indege. Hari umurongo muremure w'abaturage bahungaga Kiev. Mu minsi mike gusa ibihumbi by'abaturage babayeho ubuzima bwabo bwose muri Ukraine bari bamaze guhinduka impunzi. Naguye mu kantu. Mu by'ukuri mfite abana 4. Ni ibintu bigoye kuri njyewe kubyumva. Ibazo ko bamerewe. Umuto afite imyaka 8. Birangoye kubibasobanurira. Ntushobora kumva icyo nari mfite gusharija telefone yanjye. Nahamagaraga abantu umunsi wose, umuryango wanjye, inshuti, abo twiganye n'abo twakoranaga. Nashakaga kumenya niba batekanye, imiryango yabo se bimeze gute, n'iki gikurikira, n'iki nakora ngo mbafashe. Wabaga umeze nk'umuntu wataye umutwe, kuko umwanzuro ushobora guhindura ubuzima bw'umuntu. Ndibuka umunsi umwe byari byandenze, negereye umugore wanjye ndamubwira ngo sinzi icyo gukora. Intego yanjye ya mbere yari ukuvana umuryango wanjye muri Ukraine. Gusa mama na mushiki wanjye bose bambwiraga ibintu bimwe. Ndibuka amagambo mama yambwiye yeruye kuri telefone. Yarambwiye ngo ntabwo ndi buve hano, aha ni mu rugo. Iryo joro nibwo twabonye Perezida Zelensky atanga ubutumwa bwumvikana ku baturage. Yatubwiye ko atazigera ahunga Kiev, kandi ko tugomba kwishyira hamwe tukarinda ubutaka bwacu, byarahazaza hacu. Ibi ko ari uguhitamo niba igihugu cyacu gikomeza kubaho cyangwa se kitabaho. Muri uwo mwanya ubutekereza ku cyangombwa wakora. Isi yawe icyo gihe bihindutse. Ese ubu n'itsinzi ni iki? No gutsinda umukino w'umupira w'amaguru, no gutwara Champions League, gutunga amafaranga menshi, cyangwa se kugira ubucuruzi bukomeye. Muri ibyo nta na kimwe cyanyacyo kirimo. Akabazo gato gusa gatuma ibyo byose bibura, byose ufite bikagenda. Intsinzi no kwishyura ukizana. Intsinzi no kubaho. Mu minsi yashize twese twatangiye kumva inkuru. Ntabwo ari abantu banze kuva iwabo gusa, ahubwo hari n'abatarazuyaje kugaruka kurinda ubutaka bwacu. Ntabwo bigeze bahagarara gutekereza ku ngaruka bari bazi neza ko bagiye guhura nazo. Numvise abana bo mu myaka 20 batembera mu mihanda bonyine, baririmba ko bagomba kurinda icyaro cyabo baje kugitera. Numvise abantu biruka bagana ku mazu arimo guhirima kuko bagombaga gutabara abaturanyi babo. Numvise kandi umugabo n'umugore babanaga bagiye muri Irpin gufasha kwa muganga, nyamara imvura y'ibisasu yari irimo kugwa kuri uwo mujyi. Basigiye ubutumwa inshuti zabo, bazibwira ko ntagira ikibabaho, bazasigarana uburenganzira mu mategeko bwo kwita ku bana babo bazaba basize. Ese waba utekereza ko wemera gusaba icyo kintu? Uyu muryango wagomye mu bitari iminsi ufasha abaturage mu gihe umujyi wari warimbutse. Nyuma y'igihe baragarutse basanga abana babo, ariko bari bishyize mu kaga kugira ngo bafashe igihugu cyabo. Nzi inkuru nyinshi nk'izo, nzi inkuru nyinshi z'ubutwari. Nagiye numva inkuru nziza z'umurava udasanzwe, ariko nanone z'akababaro no guhangayika bikomeye. Mama wacu yari yihishe mu nzu munsi y'ubutaka ubwo bateraga ibisasu. Gusa yaje kubavahungira kwa mama ubwo Abarusiya bafataga akaruko ku munsi n'igice badatera ibisasu. Mfite inshuti zanjye za hafi zahaburiye ubuzima muri uwo muriro n'amakara, nta mwanya wo gushyingura ari uhari. Ndacyumva nishinja ibyaha kuko nakabaye mpari nkirebera ko ibintu bimeze, nibura nkarinda ubutaka bwanjye ndetse nkakurayo umuryango wanjye. Nifuzaga kugira icyo mfasha. Hari igihe nabwiye mama ntingiye kugaruka, gusa yarambwiye ati Shevchenko, nicyo uje gukora hano? Nturi umusirikare, ukwiye kuguma aho uri ukajya mu itangazamakuru ukababwira ukuri kw'ibiri ko biraba. Iyi ntambara ntabwo iri ku butaka gusa, ku mbunda n'ibisasu, ahubwo iri no mu makuru. Wakoresha icyo uri cyo, ugakoresha bamuziranye, ugakusanya inkunga, ukabyohereza nk'ubufasha. Wabikora kandi ukabufashije wibereye aho uri.
Numviye mama maze ngerageza kumwubahisha. Iminsi yakurikiyeho intego yabaye gufasha ko nashobora kose. Byari ibyishimo kubona ku isi yose buri muntu arimo kudufasha. Isi ya demokarasi yari yishyize hamwe. Abantu bose ku isi barampamagaraga, Abataliyani, Abadage, Abanyamerika, ahantu hose. Abantu bose tuziranye ku isi bakoze uko bashoboye bakusanya amafaranga bohereza inkunga cyangwa se bafasha abantu bari ku rugamba kumenya ko imiryango yabo n'inshuti zabo batekanye. Twarahamagaranaga tuti, inshuti zanjye ziri muri uyu mudugudu, marume ari mu mujyi runaka, papa wanjye afate muri aparitema runaka, ese hari uwajya kundebera niba bameze neza? Kandi nta wasabwaga ubufasha ngo avuge oya. Abaturage ba Ukraine bazi icyo kwibohora bivuze, kuko twahanze kino gihugu dufatanyije. Ibyacu mu gihugu gishya n'inkuru za kera, umuco wacu n'ururimi rwacu nibyo mu binyejana byinshi byashize, ariko twabonye ubwigenge mu myaka 30 gusa. Kubera ibyo abantu bo mu gihe cyacu by'umwihariko twumva ko Ukraine yakoranye natwe, niyo mpamvu rero tuba twumva ko tutanagomba kuyitakaza. Inkuru yanjye urebye ubundi niyo nkuru ya Ukraine. Umwaka mbere y'ubwigenge nari ntangiye gukunda umujyi wa Kiev cyane. Umwana muto uzenguruka hirya no hino mu mujyi yikinira umupira w'amaguru buri mu mpera z'icyumweru. Nk'undi mwana wese w'imyaka 9 nk'iyo nari mfite, nagombaga gufata bisi ikaba ari injyana aho nagombaga gukinira hose. Nizi imiterere y'umujyi ngendeye ku hantu ibibuga nakiniragaho byabaga biherereye. Mfite inkuru yose kuri buri kintu cyabaye mu mateka ya Ukraine. Ubwishyano rya Chernobyl ryabaga twakuye mu mujyi wa Kiev. Ubwo twabonaga ubwigenge mu 1991, hari irushanwa nari ndimo gukina hafi ya Moskova ndi kumwe n'ikipe y'abato ya Dynamo Kiev, aho namaze hafi ukwezi. Buri munsi narebaga amakuru, cyo nabaga ndi muri hoteli. Ibya Gorbachev, Yeltsin, ibyo bibazo byose byo gucika mu bice kwa Abasoviete byabaga ari ukubeshya. Ubwo twafataga gari ya moshi dusubiye mu rugo, twari tukiri igice cy'ubumwe bw'Abasoviete, ariko se twageze Kiev ariko bikimeze. Oya, twatashye mu gihugu cyigenga. Ndibuka ibendera, ubururu n'umuhondo byari hose. Abantu bose bari bishimye cyane. Ibyiyumvo byari bimwe. Nk'igihe nambaraga umwenda w'ikipe y'igihugu y'abatanije imyaka 16 mu burengerazuba bwa Kiev, tunganya 2-2 n'Abahorandi. Niba utari ubizi reka mbikubwire, umupira w'amaguru ni igice cy'ingenzi mu buzima bwa buri munsi by'umunya Ukraine. Niyo siporo ya mbere. Nakoze ndebera ku bakinnyi ba Dynamo Kiev nka Oleg Blokhin na Igor Beranov, abakinnyi b'ibitangaza batwaye Ballon d'Or. Gusurungano rwanjye kubera ibyabaye byatumye abantu bajya hamwe mu buryo butandukanye. Twaremye ikintu kinini cyane kirenze umupira w'amaguru kuri twe. Ni ishusho y'igihugu. Biragoye kwiyumva umwuka wari Lviv. Ririya joro stade yari yuzuye, ibihumbi by'abaturage baje kureba umukino w'ikipe y'abana bato. Bari baje kureba ikipe ikina mu mabara ya Ukraine, bashaka kumva ururimi rwa Ukraine rwo ruvugirwa muri stade. Iryo joro abaturage bari baje kureba Ukraine ikina, itakira Abasoviete. Abantu bose bari batewe ishema ubwo nasohokaga nka kapiteni igihe twari twakiriye Euro mu mwaka wa 2012. Buri wese yari atewe ishema n'icyo dushobora gukora nk'igihugu. Twavuye kure cyane, twarakoze cyane ngo twubake izi stade ndetse tubashe kwakira abantu neza. Byose byari kugira ngo abashyitsi bavuye hirya no hino i Burayi bakunda igihugu cyacu nk'uko natwe tugikunda. Ubwo bari bamaze gutangaza ko ari twe tuzakira imikino, nahise ngira inzozi zo kuzaba ndi kuyikina. Nyamara igihe cyageze, mfite imyaka 35 ndetse mfite ikibazo ku mugongo, gusa ntabwo byashobokaga ko nabura. Yari impeshyi idasanzwe ndetse byari ikintu gihambaye ku gihugu cyacu. Nyuma y'imyaka 10 ubwo Uburusiya bwateraga, byasaga naho duhombye byose twavunikiye. Byasaga naho duhombye amateka yacu. Turabizi rero ko tutareka ibyo ngo bibe, aho kuri ubu tumaze amezi arenga 10 mu ntambara. Turashimira ingabo zacu z'abanyamurava hamwe n'ubufasha isi yose ya demokarasi duha. Ubu ngo twavuga ko tugihari. Abantu bamwe batangiye gusubira mu ngo zabo ndetse na shampiyona y'umupira w'amaguru yarasubukuwe. Turi kurwanira gusubira mu buzima busanzwe, ariko ntabwo birarangira. Ntabwo ari igihe cyo guhindura umurongo. Kuva tariki 24 Gashyantare umwaka wa 2022 nta gihe cyo gutekereza twari dugifite. Nta n'ikindi twari dufite dukora uretse ko twaguye mu kantu. Gusa byose turabyumva. Agahinda kacu n'ibyangiritse byose birahari ngo buri wese abirebe. Nta kureba ku ruhande, nta makosa twakoze, kuko ibi byaba hariho hose. Iyi ntabwo ari intambara ya Ukraine, ahubwo ni intambara ya buri wese uharanira demokarasi. Ushobora kuba wumva ibi ukeka kutekanye, wumva ko ibirimo kuba biri kubera kure bitakugeraho. Wenda ni nako abaturage bamwe muri Ukraine batekerezaga mu gihe gito gishize. Ukuri nuko isi atari uko ikora, ibi byakongera bikaba.
bikongera bikaba mu gihe nta somo dukuyemo ngo dushyire hamwe. Bwa mbere nsubira muri Ukraine hari muri Mata 2022 ubwo nagendaga na gari ya moshi yari iturutse muri Polonye. Umutozo mwinshi nicyo cyambere uhita uhura nacyo. Sinzi niba warigeze ugenda muri gari ya moshi muri Ukraine. Urusaku nicyo kintu ubundi wumva, imiryango isakuza cyane, abana biruka bakina, nibyo uhita ubona. Ariko kuri inshuro byari bitandukanye, uguceceka cyane, amasura yijimye atagaragaza amarangamutima yari yo yose. Twari turimo kwinjira mu gice cya kabiri cy'intambara, maze gusubira inshuro ebyiri mu rugo muri gahunda z'akazi kanjye ka Lawrence Sports for Good Foundation hamwe na gahunda za Perezida Zelensky za United 24 Initiative. Nabonye ukuri kw'ibintu kuri za sitasiyo za gari ya moshi. Nabonaga abasirikare batonze imirongo bategereje imiryango yabo. Abagore n'abana babo bari kurira bafatanye mu biganza. Imiryango yarongeye irahura nyuma y'amezi menshi baratandukanye. Nyuma y'ibyo natembereye umujyi wa Kiev amasaha menshi ndi kumwe n'inshuti zanjye. Nashaka kureba ibice byo mu bwana bwanjye niba bigihagaze, nkahobera abantu, kumva amarangamutima yabo. Uyu niwo mujyi natemberemo na bisi nkiri muto. Buri nguni yose nyifiteho amateka cyangwa se ibyo mpibukiraho. Ariko ibintu byose byarafunze. Sinakwizera ukuntu mu muhanda hasigaye harimo imodoka nkeya. Urusaku rwa nyarwo wumva n'ubwo ibyuma biburira abantu iyo haje inkubi y'umuyaga. Kuri iyi nshuro biteye ubwoba kuko byuma inshuro 6 cyangwa se 7 ku munsi. Twatwaye imodoka tujya hanze y'umujyi aho nakuriye. Twagendaga tunyura kuri za bariyeri. Aha niho nakuriye, amashuri nizeho, ibibuga nakiniragaho. Iyo ubonye ahantu hakuriye amazu yarahiye, ibisasu byarahangije bigukoraho cyane. Inyuma hanze y'umujyi wa Kiev harangiritse biteye ubwoba. Ubwo nasubiraga gusura Ukraine bwa kabiri, nagiye muri Irpin. Uyu wahoze ari umujyi mwiza, inyubako nshya ziteye amabengeza, ariko kuri ubu nta kintu na kimwe cyasigaye, harasemwe hose. Nagiye muri Borodianka, Hostel na Busha, hose ni kimwe. Ni ibintu ukwiye kwibonera n'amaso yawe kuko ntabwo ari filime, ni ubuzima bwa nyabwo. Nagiye mu ivuriro ry'abana riri mu burasirazuba bwa Dnipro. Nabonye abana b'abahungu n'abakobwa b'imyaka 6 cyangwa 7 bafite ibikomere biteye ubwoba. Bambwiye yuko ari igisasu cyatewe iwabo kibaca amaguru n'amaboko, ndetse byanatwaye ubuzima bw'imiryango yabo. Nazengurutse icyumba ku kindi, gusa nkigera ku cyumba cya kabiri numvishe nashaka gukomeza kuko byari biteye ubwoba cyane. Byaragahinda gakomeye cyane. Iyi ni intambara. Naribajije, ese no kubera iki? Nta gisubizo nigeze mbona. Ntabwo nigeze mbona impamvu. Sinabasha kugira icyo nsobanurira abana banjye cyangwa se undi muntu wese ufite umutima wa kimuntu. Abantu bari gutaha ngo basane ndetse bongere bubaka ibyasenyutse. Gusa nyine ibihe biragoye cyane. Hari abantu batuye mu mazu yangiritse, abandi baracumbitse, ndetse ntabwo babasha kugera kuri serivisi z'ingenzi. Turacyakeneye gukusanya ubufasha kuri abo bantu bakiri mu gihugu ndetse n'abakuye mu byabo, kandi dukwiye gukomeza kuvugisha ukuri kw'ibyabaye. Iki nicyo gihe n'akanya nshyize imbere mu bakazi kanjye na Lawrence harimo no gusura inkambi z'impunzi muri Varsava. Hari abana b'Abanya-Ukraine babuze ingo zabo nabo bakondaga, bagakora ibirometero 1000 bagiye gushaka aho kuba hatekanye. Harimo kandi gukoresha siporo mu kurwanya ihungabana byatewe n'amakimbirane. Nahuye kandi n'abandi bakinnyi barimo barafasha. Nahuye na Igor Svatek mu mukino wo gukusanya inkunga zigenewe impunzi z'Abanya-Ukraine. Ni umukino wabereye Krakow. Nahaye Robert Lewandowski igitambaro cya kapiteni kiri mu mabara ya Ukraine, nicyo yari yambaye mu gikombe cy'isi. Lewandowski niwe mukinnyi wa mbere wagaragaje kurwanya ibitero by'Uburusiya kuri Ukraine. Isi ya siporo ifite imbaraga zo guhindura ibitekerezo ndetse n'ibigenwa iyo bigeze ku ntambara. Buri uko nsuye umushinga wa Lawrence binyibutsa ko mu bihe nk'ibi siporo koko ifite imbaraga zo guhindura isi. Ndacyabihagazeho. Ndabona umucyo uturuka mu mwijima, ndabona impinduka, ndabona ejo hazaza ku gihugu cyanjye. Ndabibona neza. Iyi ntambara yaraduhinduye, ariko ndabizi neza ko itahinduye icyo duha agaciro kurusha ibindi. Ubu ni ubutaka bwacu, ukwishyura ukizana kwacu, ahazaza hacu. Tugomba kubaho kugira ngo tuzandike amateka yacu, tuzayandike turi kumwe. Reka nsoze mbabwira ikindi kintu ndabonye ubwo nasuraga Irpin, umujyi wahoze ufite amastade meza, ibibuga by'ubwatsi bw'ubukorano hamwe n'amashuri mashya y'umupira w'amaguru. Nyuma yo kuraswa, ikibuga kimwe gusa nicyo cyasigaye kitangiritse.
ndavuganye na meya uko twakusanya inkunga ngo dusa n'ibindi bibuga, gusa ubu byabaye amatongo. Nyamara ariko n'ubu ndacyabona abana bato hafi ku myaka 12 barimo bahakinira umupira. Aba bana ntabwo bakabaye babaye uko babayeho ubu, cyangwa ngo babe bakinira muri izi condition. Ariko nyine nta mwanya wo gukoreramo ibyo abana bafite. Gusa ariko nyine baracyahari, baracyahanganye. Kora njyewe, uwo ni wo mwuka wa Ukraine.